Mukomere cyane umukunzi wanyu mako ndabaramukije aho buri mu gitondo na hano ndabona bwabaye mu gitondo aho mwamaze kugera ku manywa ndabaramukije ndabifuriza amahoro y'Imana kugira ngo mugire imbaraga mugire ubushobozi bwo gutekereza kugira ngo twibohore ingoma y'igitugo hari amagambo menshi cyane mu ndirimbo ya Nkurunziza Francois nshimisha ariko harahagira akavuga ngo nange uwampa ngo nkavugutira abatinyi bakagwiza ubugiri nibyo nifuza nanjye ngo mvugutira abatinyi hano
muri Houston, Texas. Reka nitabe uyu muntu uri mu Rwanda sinzi icyo nshakira. Alo? Muraho muraho ninde tuvugana? Okay, ndi mu kiganiro byaba byiza ndasa umpamagaye mu masaha ya nyuma ukanyandikira kuri text message. Noneho ukambwira kuko ndi mu kiganiro sinshaka ko wenda se ushaka kugira icyo ubwira abantu se ntabwo mbisha kuko ndabona aho uri ntabwo hafite umutekano uhagije. Ni wowe wari umaze kunyandikira? Okay, sawa ntugire ikibazo mu kiganiro cyo mu gitondo amashimwe ubutumwa n'ibitekerezo byanyu ubwo ntugire ikibazo noneho uze kunyandikira kugira ngo menye ubutumwa bwawe. Sawa sawa urakoze. Bye. Nk'uko nari mbibabwiye rero hari ibintu byikora ubu tuvugana ni saa munani n'iminota makumyabiri n'itatu za mu gitondo hano muri Houston, Texas ku itariki makumyabiri n'umunani z'ukwa cumi na kumwe umwaka uyu nguyu turi mu makumyabiri makumyabiri na rimwe. Ntabwo njya ntinya telefone kirazira ikindi ntabwo njya nita ku byo abantu bavuga kuri mako kuko nobody knows me ndababwiza ukuri abantu bambonye ukunguka ariko ntabwo banzi mu by'ukuri ariko nzi ko ntari umutinyi ntabwo ndi we ikindi gerageza no kwisanisha n'ibyatsi nsanze ahantu ariko mba nzi uwo ndi we ikindi ni uko nzi ko ntari ikigwari ntabwo ndi cyo ariko hari igihe nshobora kwifata nkacyo kugira ngo ndebe ibigwari binzengurutse muri make rero ntabwo ndi kwitaka mumbabarire uyu mwanya ni wa mwanya tuvugamo nababwiye ko mfite ibiganiro bitatu nubatseho kandi nkomeyeho hari ibiganiro bitekerezo bya mako hari ikiganiro iki ngiki amashimwe ubutumwa n'ibitekerezo byanyu hakaba n'ikiganiro nabo barababaye kiraza gutangira mu cyumweru gitaha ndagira ngo mbabwize ukuri ko ibyo nkora ntabwo ari byo nakopeye ku muntu ntabwo ari byo niganye umuntu ahubwo nuko nabonye ko uru rugamba uburyo rurwanwamo hari ikindi kintu kigomba guhinduka ikindi nasanzemo ubwoba aho umuntu ashobora gutinya kuvuga ijambo ryakamugiriye akamaro cyangwa rikarokora igihugu ariko ugasanga umuntu ari kugenda yongorera mu matwi ibyo rero mu pamako ntabwo bibaho narokotse impfu nyinshi nabaye mu madosiye menshi nabaye mu maoperasiyo menshi ariko ntabwo nakwicara ukunguku kubera ko nicyo twavukiye muri iki gihe hari benshi bari kwibaza ngo rero mako biriya bintu akora abivana ku mutima biriya bintu mako akora ni indonke ashaka no ntando nke nshaka nta n'uwantungana muri Houston, Texas mbabwiza ukuri uko mbayeho nta nobody knows ikindi uko mbayeho jyewe ntandukanye n'abandi bantu babyemera babyanga ntandukanye n'abo nasanze hano n'abo mbona bazajya bibwira nabo bazajya bareba uko bitwara n'uko nitwara mako nta sinshobora kukwemera ko unkontorora cyangwa unsoma mu mutwe gusa ndashimira umuntu umwe witwa Ra yatanze amafaranga menshi cyane hano muri Houston, Texas abandi basigaye mu magambo Ra ndamushimira cyane kandi amafaranga ye ndagira ngo mbabwize ukuri ko hari impinduka nazanye kandi nemera nuko amafaranga yo muri opposition yagiye atangwa ntaho bigeze bayagaragaza ndababwiza ukuri report izo zabayo ni amanyanga ye ndababwira ko hari ahantu nagiye gusaba inkunga umuntu arambwira ati nkubwiye amafaranga natanze iyo umugore akibimenya nari rwari kura rusenyutse kuko amafaranga twari yatanze ntaho yagiye ibi akaba ari umuco ngomba gutera muri opposition niba usabye inkunga yigaragaze mu by'ukuri niba ibyo uvuga ari ukuri yigaragaze yitangaze nibyo bizima naho hari abandi bafitiye amashyari mako ngo mako ni indonke no mbabwiza ukuri jye nababwiye ko mfite tournevis kandi ndi umuhungu w'amaboko ngiye ku kivi ndabizi neza ko ntawe twajyana ku kivi ikindi nta wuntu umwe wigeze ateganya ko mako ashobora kuba ari umurimbyi nabasanze hano mu bandi basanze hano nta n'umwe wari ubizi ikindi nababwiza ukuri ko jye akazi kose karambereye nta kazi na kamwe navangura ko bari guhinga ko bari kugira gute byose birambereye ko bari ugucora ko bari kwandika byose birambereye n'itangazamakuru narikora mako ntabwo naryize ibyo ngibyo ntabwo ntawe tubijyaho impaka gusa ikinshishikaje muri ibyo ni uko amacumu nubona bagutiye amacumu mu kazi uri gukora uzamenye ko ibyo uri gukora birya nubona nta ntambara uhuye nazo mu kazi ako ari ko kose ukabona nta ntambara uhuye nazo uzamenye ko ntabyo uri gukora kuko uri gukora cyane utegerezwa guhura n'inzitizi ibyo ngibyo byimutseho reka nshimire abavandimwe rero hari umuvandimwe amaze kumbwira ati ko abantu bari bakeneye ko
wagira undi muntu ugufasha bimeze biti ni ukuri abo ndabifuza cyane ndabashaka niba mushaka no muri Houston Texas ukaba wumva ufite amakenga kuri mako hari abantu benshi cyane hano ushobora kubarangira nkababwira nticisha kuri iyi linye ibyo nibisanzwe bose mwumve ko urugamba ntabwo ari urwa makuru urugamba n'urw'abanyarwanda ibyo ni nabyo nifuza kandi nanjye ndifuza ko nk'icyumweru gita cyangwa ukwezi na marukwezi ndi kwivugira ibitekerezo bya mako nari mu busansibiriza abantu nkeneye abantu nsansibiriza kugira ngo babyumve nabo babikore ntabwo nkeneye kubara amafaranga ko nanjye mfite byinshi nakora bimemba amafaranga ariko icyo nishimira cyo nuko nta muntu uzazana inkunga ngo avunge inkunga yanjye mako ntiyayivuze niyo mpamvu buri muntu wese muhereza kode nkamwana kode yawe niyi amafaranga yawe niba yageze ntizwa kubivuga kandi mba mbishyira ku mugaragaro kugira ngo abantu bose babyumve uzansimbura we adashoboye iyo ngingo ntabwo namwemerera ategezwa kuza muri studio cyangwa akagura studio ye cyangwa agatanga na audio birahagije nkacisha nkavuga nti umuntu yinyu yatanze amafaranga yanaye nkamwereka uburyo bikoramo okay none rero kanangire ku mashimwe amashimwe y'uyu munsi hari amashimwe umuntu uri mu Busuwisi simuvuze izina afite code 2272 23 ZTCH niyo ntuza namuhaye akaba ari code yiwe namuhaye ya ZTCH reka ndebe rero nsoma ubutumwa bwiwe kugira ngo binyorohere ubutumwa bwiwe uyu muntu uri mu Busuwisi yabanje ngira ngo reka mbanze ndebe code yiwe okay namubonye uyu muntu ubutumwa bwiwe no bwa mbere nari mubonye aragira ati komera mako komera ku rugamba uriho ibiganiro byawe birubaka none wansunikira kordoneza PayPal ndi umwe mu bifuza kugurisha kimwe mu bishura byanjye nka gutera inkunga muvandimwe ntabwo ari kuntera inkunga ari kuntera inkunga nashyira mu mufuka nk'uko abandi babivuga iyi ni inkunga ya y'intarumikwa ubwo rero muri make ndi muri Swiss umfate ku izina rya izina ryo naryo mvuze 72 78 23 niryo zina kubatije ziti CH okay urakoze cyane muvandimwe nge ntabwo ndi hano kugira ngo abantu banshime aho hari cyo ngomba gukora mu buzima hari byinshi nigeze gukora akari byo bimbeshejeho ubwo rero ndumva muvandimwe rero ubutumwa bwa bwasohoye ikindi hari ubutumwa bundi bufite kuri telefone bufite nimero code 8811564 umuntu ari muri Iowa nawe yampamagaye yumve ko ubutumwa n'amashimwe byo muri iki gitondo mbitanze uyu muntu nawe yagize ati kandebe ko naba mufite 8811564 oge reka ndebe aragize ati kandebe ko okay kandebe ubutumwa bw'uyu munsi basha buvuga gute okay uyu muntu nta bintu byinshi cyane twavuganye yampamagaye ndamwana nti none kubera ko hari ubundi butumwa nari mfite hari ibintu ndi gukurikirana wihangane uze kumpamagara unyandikire message arambwira ati nta kibazo ariko byaba byiza tuvuganye byibuze iminota ibiri ndi wa mugabo wo muri Iowa uyu muntu rero icyo yampamagaraga yambwira ati nanjye ndumva nshaka gutanga inkunga maze kubona ikiganiro watanze ndifuza gutanga inkunga kugira ngo nanjye mfatanye n'abandi ku rugamba yambwiye ati ese ko nshaka kwifuza gutanga inkunga ya buri kwezi byagenda bite we ndetse arifuza gutanga inkunga y'intarumikwa n'inkunga muri guverinoma mwumve ko hari abantu bumva bashaka gutanga atari ibigware nk'uko indirimbo ya nkuru nziza yabitweretse uyu mugabo rwose ndamushimiye cyane yumve ko ubutumwa bwiwe bwatambutse kode yiwe ni 8811564 a tuye muri Iowa ubundi butumwa bw'amashimwe rero ni ubutumwa bw'umuntu umuntu rwose umuntu message nyibonye aka kanya ubu tuvugana rwose aka kanya code ni 2576 ari mu Rwanda mwumva ikintu gitangaje igihe mwebwe muri mu mandazi we agize ati komera mako ibyo uvuga ntago ugosorera mu rucaca none twe mu Rwanda nubwo dukenye sinabura n'ibihumbi 50 no amadora 50
none nyanyuze he ndabizi ntunyizeye ariko ndagusaba nyizera dufatanye urugamba rwo kurwanya rwa bujindiri rurya ntiruhage rukarya akaribwa n'akataribwa waba ukoze twese hamwe tuzatsinda muvandimwe muri aka kazi turimo ntabwo ari byiza ngo mvite nizera umuntu cyangwa ngo mugire amakenga ariko iki gikorwa cyawe niyi inkunga burya inkunga zose impamvu ubona ntanga amakode nuko mba mbikorana ubushishozi kugira ngo hatagira umuntu nibeshyaho hatagira umuntu nibeshyaho cyangwa muteza kaga cyangwa nange niteza kaga ntugira ikibazo rero bitarenze kuwa mbere nzaba nakohereje code nimero iri muri Tanzania cyangwa muri Malawi yaba muri Congo nzakwereka ahantu transfera ayo mafaranga amafaranga nimero zayoherezaho igihe gitanshobora kuzakura izindi nimero kuko ntabwo izo nimero nzikoresha zose buri kanya noneho amafaranga ahazajya ntuzagira ikibazo rwose ntuzagira ikibazo we witegure ko adresse ngomba kuyiguhereza ni nako dukora nta kundi ntugira ikibazo rwose kukwizera ngomba kukwizera icyo ndashobora kugutiza nuko nta gutiza office ngo nkubwire ngo nibi ni byose nuko ariko wumve ko buryo namaze gutanga code yawe mbanyitanze ku mugaragaro naho wajya navuga nti uyu muntu ndamunzi ni code nini so rero ntugira ikibazo icyo nabashimiraga n'icyo ngicyo ariko ikindi kintu nshaka kutuvugana mu magambo make yakubira ko ntabwo nategereza agende buze gukora ikindi kiganiro ko ngiye kuzinduka mu kindi kiganiro nko mu masaha amasaha ane ari imbere mfite ikiganiro cya mu gitondo ku isi n'ijuru pfundo ry'ubutabera ubwo urumva ko ngomba kugira reka ikindi kintu nshaka kubabwira rero ijambo nshaka kubabwira n'aka kanya ngo ndabategereje muri kurira ayubwa n'ubugwari ngo cyuma yapfuye ndabategereje ntabwo nshatse kubakura imitima ariko ntibize kubatangaza babwiye ngo cyuma yapfuye ntegereje kuza kureba ibigwari ukuntu biza kurira birira ayubuga n'ayubugwari ngo cyuma twamukundaga kanya ndabahamagara mugatangira gukritika muri gushaka impamvu cyene wabo ntabwo mako naje hano kubera ko ari byari bigukorwa ingingo nayifashe kubera ko nari namaze gufotora nari namaze kureba ibiri kujya imbere ubwo muri make rero ndabinginze kugira ngo sinze kubona abantu baza kureba ngo cyuma yapfuye nimba hamagara mu myigaragambyo ntihagire n'umuboneka ntabwo nzategereza ko mufite konje ndabwiraho muri Houston Texas hanyuma rero reka ndekera aho ngaho ntibize kubatungura ndabwira ngo cyuma yapfuye ariko ndibize kubatungura ko ndabazi neza ko muzi kurira nk'umurozi murabizi ibikorwa umuntu akabibona mubyumve rero kandi mwe mubyiteguye ubwo reka ndekera aho ngaho simwifurije gupfa ariko icyo mpamya cyo nuko ubuzima bwa cyuma bushobora kuba buri hano ku isi cyangwa bwimukiye mu ijuru ikindi kintu reka nibwirire ba bantu banjye mbwire abantu banjye bo muri Dallas niho nsozerezaho reka mbwire aba bantu ba Dallas ndabashimiye cyane mwumve ko muri abagaciro ndashimira Houston Texas nshimira ra igikorwa yakoze yatangiye abarenze batanu San Antonio Austin Abilene Amarillo Oklahoma Victoria mwumve ko urugamba rubareba mwese ndabashimiye rero mugire amahoro y'Imana mukomeze kubana namako mugire igitondo cyiza mugire umunsi mwiza mugire umugoroba mwiza muri Australia ubwo tuzongera nkuko bisanzwe aka kazi ntabwo nzakareka nubwo natirwa amacumu ngana gute ntabwo nzatererana umurimo niyemeje murakoze bye naho gutaha turi kumwe